Ariko, eu vou achar que
Get out of here!
Mamma,
Ucho. Ah!
Oh,
Urareka ahubwo ntufate ni gushira vuba Hey!
Thank you.
nubwo itsinzwe ariko nyagatare ntabwo biri mu mbabazi gushima imana niyo yaduhaye insinzi ubundi objectif twari dufite nyagatare nigeze kureba umukino wayo narawiteguye match dukina na APR yari gutegura ekipe zituzahura muri kimwe cya kane ya kane none twaje gutunga twari tuzi ko tuzahura n'izindi tuzagutunga ko turana nyagatare ku giti cyanjye ko nari nyizi nyagatare nari nzi ko mfite amahirwe 85% kwijana ko nabona insinzi yahanga kandi objectif yanjye nabwiye abakinnyi nta kunganya tugomba gushaka insinzi kuri terre adversaire kandi twabigezeho ndabishima imana nyakubaha coach iriya penalite n'iriya karita y'umutuku ntago bivuzweho rumwe n'abafana ndetse n'abakinnyi ba nyagatare ntago babyumvaga wowe urabivugaho jewe mbaje kuvuga muri abanyamakuru mwabibonye mu byerekeye na carton rouge action yarafite jaune umukinnyi wa nyagatare afata balo akubita kapiteni wanje ya umukubise mubireba mwese kandi afite jaune ni carton rouge mu byerekeye penalty dore ahandu turi urumva ko umupira wari kure yacu jewe ngo umutoza cyangwa uyu mutoza wa nyagatare ndabwo yari kubona action ya hariya usibye gusa umujije de touche n'umusifuzi urabona yari muri cafouillage umuntu yayibonye ni juge de touche ndabwo ari umusifuzi ko ibyo barimo baravuga batuka umusifuzi ni juge de touche yayibonye kuva yari mu ruhande rwe urumvise sasa ibyo ngibyo iyo umusifuzi yemeye arabibe ikigezi nuko ikibazo twebwe abatoni tujya twemera umwanzuro ni umusifuzi umusifuzi yabije kukubwira ngo yari penalty cyangwa ndabwo yari penalty nari kure uriya mupira ariko ima kuko umusifuzi wo ku ruhande yabyemeye ubwo ngubwo ni penalty ngaba nikindi navuga kitanshimishije action y'abatoza abatoza dushinzwe gukalma situation mu bana hanyuma ngababazwa na mugenzi wanjye yabwira abakingo bagende barwanye ibyo si ibintu byiza cyane ndabwo ari ibintu byiza jewe nagiye gukalma abapeti ndaza ndabafelicita ndababwira courage barwama banari banyagata ndabwira courage ariyo match ya kabiri mwitegure ntacyo birashoboka ko twabatsinzi wanyu birashoboka ko mwadutsinda ni wacu ariko mwe kugira umujinya cyane adversaire kubyukuri ndabwo match ndabwo iba yoroshye ariko adversaire ndabwo akomeye uburyo ku giti cyanjye nuko abakinnyi banjye mwabonye na position ya ballon umupira mwabonye ko tubarusha ntabwo bigeze bagera no mu izamu nguko twebwe twageze mu izamu ryabo jewe niyo nari kunganya iyi match gusa nari mfite 99% yo gukura mu nyagatare kandi ubu ngubu nditeguye kandi nzayitsinda bitewe na adversaire uburyo namubonye ngiye gukosora abakinnyi b'imbere uburyo bategura babone ibitego Okay, murakoze nitwa Aimable Sandro ndumutoza cy'ipe nyagatare ntago navuga ko dutsinzwe n'abasifuzi nge kira gitego sinyemera n'abantu banakibona arbitrage yatugenzeho cyane ku buryo bushoboka kandi banabivuze ko bibigwisha muri penalty kindi batangiye mbere batanga amafaranga muri ekipe dufite ubuhamya
ikintu cyaruswa abahaye umugari umutoza w'abagardie ayazana mu bakinyi barayanga uri ya rupari yanditse asaba imbabazi kubagomba kuyamuha ibyo rero ni ibintu tuzi byari byateguwe hagira sa ko Ferwafa yazazi kuri cyano wabaye ariko ikiza nuko n'umukozi wa Ferwafa yarahari twe tuzashyiraho ikirego baturenganure no taturenganura tuzabyemera ubwo tuzabaho dukina umupira w'amafaranga nakundi hanyuma tubonye mu zamu wa bamuha ikarite itukura imyitwarire rero ivuga iki sinavuga ku kibazo cy'imyitwarire iyo wazukabaza ikibazo cy'imyitwarire abasifuzi bagiye bakabye nkira penalty bateye shot rikubita umukinnyi wabo ahita muhamagara kuri rane wa magambo yavuzwe bavuga ngo mugende mwigwishe mu waburuko bagoma rero umugari dafasha umupira aho biremeye ko umugari dafata umupira akawohereza umukinnyi kirekani bafasha kawo mukubita amaso ariko yabafasha ari umuhereza ikintu uvuga sinzi niba nyagatara ariyo nyine arifite amakosa kurusha bugesera nikeza ko mu kibuga hamba amakosa menshi ntirabaje kuba ari twe twabona ni nubwambire tubonye amakarita agera kuri atatu kuva twatangira gukina nta n'umusifuzi turatuka ariko biro wabaje kuba abantu baje bitwaje amafaranga banyuza mu bana bikajya no atangirwa ku kibuga bikagaragara wa musifuzi ni wari Josue uraho ku ruhande ibyo akoze murabibonye abwira abakinnyi ngo be kwigisha nge nta bintu byinshi byo kuvuga cyo numva nuko twarakinnye twitwaye neza bugesera ni ikipe maze imigihe kuba yatanze amafaranga kugira ngo idutsinde nuko yari yadutinyaga ubwo rero asigaye mu kintu umwe tuzakina ariko ikigaragara ubwo tuzaturi wa uruswa izaba nyinshi kurushaho umukino wo kwishyuteganyije itariki 5 bo mu bitego bo twe na murambiko twitegura bisanzwe ikigaragara twaraguzwe tuzajya gukina kuko na mpamvu dufite kutajyayo dukine nkuko twakina ni wongera kutwiba twibe byo byose ubwo akazi gasigaye kuri federation gasigaye no kuri commissaire wa ruhari rishare kuko ibyabaye mwese mwabibonye twe turi hano nk'abasportif nago turi hano kugira ngo tudakina ari ibyo ni twatwaje kuko amafaranga atanzwe mbere tubize murakoze tifurire wasifuye umupira ni kare koko umuntu yasumbya gundi umutwe yamukuraho umupira ku mutwe akamusifura urumva n'amakarita yatanze yose nabonye yose ayatanga mu buryo bwo guhana abakinnyi bacu kugira ngo bacike intege kugira ngo barebe ukuntu babone igitego kandi biragaragara ko akibibiye urumva koko hariya nta penalty yari irimo koko umukinnyi wacu niwe wamuteye arana gufata biragaragara arangije abara penalty ariko njyewe ntago ariko nabibona urumva ndumva rwose yabereye mu bintu byose byagaragaye ndumva rwose aho ngaho nje nitwa muhire nuka mu murenge wa mukama yako buryo nabonye rwose uyu mupira nabonye umupira rwose ikipe nyagatare yakinye umupira mwiza ariko iri ura rubitire yaje asa nkaho yabogamiye ikipe runaka yayibogamiye bitewe n'izina ry'ikipe koko urebye ikipe nyagatare yakinye umupira mwiza ariko kuri arubitire atumye ikipe ijya mu makosa ura rubitire afite icyo afite iri ikipe iba yaramuhaye ura rubitire afite aho yabogamiye uruhande rumwe murakoze nanjye mazina yanjye banyita Ntazigaruje nanjye kuri uno mukino nabonye uyu musifuzi yabereye ibyo hatari yabereye cyane cyokora tuzigeze mu bugesera ubwo kwere ko nabwo bazatuga tuzava kwigezayo kugira ngo bigende neza mu mukino nabwo nibwabo ngewe nge hari cyo nabonye habari minota 5 ngo ira penalty itangwe umusifuzi wo hagati yavuye hagati aragenda avugana n'uwo ku ruhande iyo minota nk'itanu nangwa inishize penalty birabaye murumva ikipe itari yaguzwe twe twabibonye kare akivayo akijya kuvugana nawe twavuze tudore bagiye kuvugana kugira ngo batange penalty tukibivuga penalty birabaye urumva ikipe itari yaguzwe se amagambo yanjye nayo se nubundi nge w'ikipe yaraguzwe ngende umufana w'ikipe ya Nyagatare ko yaraguzwe kabisa bitewe na rubitire uburyo yasifuye ubona ikipe yakinye mu buryo bushoboka bwose abakinnyi bitanze barakina bashaka gutsinda insinzi bayishaka aho kubera umutoza ntago yabishatse umutoza yabidobeje umutoza rwose rubitire umurubitire so umurubitire rwose umurubitire navugishijwe kubera rubitire nge byancana donc no kuvuga ngo Nyagatare bayigambane we ntago wabibonye ngero bite namwe bone gutyo urumva agana na kapiteni baraganira gutya nyuma yo kuganira nuko penalty bayi nuko ngo football yo mu Rwanda igende je down kubera iki kubera ko nyine nta kuri kurimo urumva igende do minimum kimanuka urumva nuko uvuga ngo nimo je tawara hafi kabayo huko rubitire nibaza oya.